Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Bavandimwe bana b'Uhoraho, uyu munsi dufite ikiganiro nyigisho kivuga ku cyitwa l'arbre séphirotique. Iki ni igiti cyitwa igiti cy'ubuzima, kiri muri magie kabbalistique, ari nazo nyigisho za kabale, ari nayo nzira twanyuzemo tureba abamarayika bafite iminsi y'ubutegetsi bwabo cyangwa icyitwa regence, iminsi bayobora, iminsi bakoreraho, n'amarondo yabo bitewe n'urugaga babarizwamo cyangwa icyitwa cœur angélique. Kwegera inyigisho za kabale cyangwa se ukiga igiti cy'ubuzima, kimwe n'ibivuga ku nzego zitandukanye ziri mu isanzure, ni ibintu bisaba guca bugufi cyane bishoboka, kuko iyi nyigisho ni ngari cyane kandi irasobetse, ndetse kuyumva bishoborwa na bake mu bana b'abantu bari mu mubiri, bishoborwa na bake cyane cyane. Abakabbalistique bamwe na bamwe cyangwa abakabaliste, aba ni abakabaliste kuko biba kabbalistique iyo uvuze magie kabbalistique, ariko abakabaliste bamwe na bamwe bamara ubuzima bwabo bwose barimo biga iyi nyigisho. Ntabwo rero navuga ko approche jyewe ndi bukore iza kuba yuzuye ngo mbe nzengurutse iyo nyigisho, ariko icyo Uwiteka ampa kubaha nicyo ndi bubahe, kuko ahangaha ni ukwinjira imbere mu nyigisho z'ijuru, mu biremwa Uwiteka abana nabyo umunsi ku wundi, ibihe bidashira. Kumenya inzego zabyo, kumenya imikorere y'ibyo biremwa, kumenya umwana w'umuntu aho ahagaze muri ibyo ngibyo, ariko akaba ari umwana w'Uhoraho mu bugingo, ntabwo ari ikintu cyoroshye. Niyo mpamvu umuntu agomba kubigendamo aciye bugufi. Iyi nyigisho nta kindi igamije usibye gutuma abatazi iki kintu bashobora gusa nk'ababona akantu k'urumuri imbere yabo kerekezayo, hakaba hari ikintu bashobora kumva, noneho bikaba byabatera imbaraga n'umuhati wo kuba bashaka kugira ngo begere icyo kintu, basa nk'abafite itoroshi cyangwa se urumuri rubamurikirayo. Iyi nyigisho nanone izatuma abari baratangiye kwiga bifatika binyuze muri ibi biganiro icyitwa l'arbre de vie cyangwa se l'arbre séphirotique nk'uko nabitanze mu kiganiro, bizatuma bashobora kumva aho bahagaze mu isanzure, bashobora guhabwa ubushobozi bwo kuba bamenya igihe cy'ubuzima cyashize abo bari bo,
ibyo bakoze, uko babayeho, ibyo batsinzwemo, ibyo batsinze, les acquis bambukanye muri ubu buzima, cyangwa ibyo batsinze hakurya bakabyambukana nk'amanota, bigatuma baza muri ubu buzima bafite ikintu batangiranye, ndetse no kumenya uyu munsi icyo basigaje gukora mu buzima bwo mu mubiri basigaranye, bwaba burebure cyangwa bwaba bugufiya. Aha ngaha ntabwo witwaza ubumenyi bwonyine, bisaba n'ubuhanga, ariko bigasaba no guca bugufi cyane, no gucecekesha ibitekerezo bikwinjiramo bikubaza ngo none se iki ni iki? Tega ugutwi ukumva, hanyuma nyuma ukaza gutekereza ibyawe ariko wabanje gutega amatwi. Iyo ni inyigisho iboneka no muri Bibiliya ngo wumve cyane uvuge gakeya. No kubaza ni ukuvuga, no gutekereza ku kintu ukikibwirwa ni ukuvuga. Uracyakira, hanyuma ukaza gufata umwanya noneho wo kugisubiramo ukandika ibibazo ufite, nibwo waprehanda cyangwa se nibwo ugenda usatira neza inyigisho. Muri shema ya mbere turaza kureba icyitwa igiti cy'ubuzima cyangwa arbre séphirotique ni iki. Hanyuma turaza kureba arbre de hiérarchie cosmique, igiti kigize inzego zo mu isanzure. Aha ngaha turabireba nkurikije inyigisho nize mu ishuri ryitwa École de Sagesse, iyo nimero cyangwa shema ya kabiri. Mu gice cya gatatu turaza kureba uburyo izo nzego zo mu isanzure, duciye mu cyo bita kabale chrétienne, izo nzego zo mu isanzure ziza zikinjira mu giti cy'ubuzima n'icyo zikoramo. Hanyuma turebe n'icyo bita tableau de correspondance kabale, ibihuzwa muri icyo giti cy'ubuzima. Igishushanyo mbonera gihuza ibintu ni ikihe? Nyuma rero turaza kureba uburyo comparinga cyangwa se twakompara cyangwa se twagereranya izo mpande zombi kugira ngo turebe ibintu bihura n'ibidahura, donc similitude, ibintu bihura n'ibindi birimo. Hari ibyo tuza kureba bihura kandi dusanzwe tuzi ariko tutari dusobanukiwe. Turaza kubona nanone n'ibintu bitandukanye muri izo nzira ebyiri zibwerekanwe. Iyi nzira iraza kubanza gufata ku cyiciro kijyanye n'ubumenyi ndetse n'umuco, ibiva kuri le savoir, ubumenyi. Ushaka kwinjira muri arikane za kabare ni ukureka bikakumanukaho bimeze nk'amazi cyangwa nk'imvura iri kukunyagira igakwira umubiri wose, kugira ngo ubashe kumva izo si ziri mu ijuru, cyangwa se uko kubaho kw'ibiremwa biri muri ayo masi atandukanye, kuko turaza kubona menshi atandukanye. Noneho ukareka bikakunyagira, niko navuga, mumbabarire amagambo ndi gukoresha wenda akomeye. Hanyuma noneho byamara kukunyagira bikwinjiyemo, nibwo utangira kumva icyo bikora muri wowe. Iyo tuvuze le savoir, ubumenyi, na connaissance, no kumenya ubwabyo,
akenshi turabyitiranya, nanjye hano nshobora kuba nanabyitiranyije, ariko abazi igifaransa icyo mvuga barimo baracyumva. Savoir ubundi c'est le résultat cyangwa ou la conséquence d'une part de l'étude personnelle, d'autre part de la communication du savoir et de la connaissance des autres. Ni ukuvuga ukumenya ni igisubizo kiva mu kwiga wowe ubwawe ku giti cyawe, ndetse n'uburyo uhanahana ubumenyi buva mu kumenya kw'abandi. Naho la connaissance quant à elle est le résultat cyangwa la conséquence de l'expérimentation personnelle de ce que nous avons appréhendé par notre savoir. Naho connaissance yo ni ikiva muri experience yacu bwite bitewe n'ibyo twavanye muri ya savoir. Ahangaha nshatse kubivuga neza navuga yuko ubumenyi bugaburira imitekerereze, naho kumenya ubwabyo bizamura ubugingo. Ako kantu kumenya bigaburira ubwenge, ubumenyi bugaburira ubwenge, naho kumenya uba umaze kumenya bizamura ubugingo bwawe. Ahangaha navuga yuko kumenya rero ni ugushyira mu bikorwa ubumenyi mu nzira y'umwuka no mu nzira y'iterambere mu buryo bw'umwuka. Ni byiza kumenya yuko ubumenyi ntacyo buvuze udafite kumenya wowe. Ako kari agaciyemo. Tugiye rero kureba igiti cy'ubuzima. Igiti cy'ubuzima abantu benshi bagiye batekereza yuko ibi bintu biva mu Bayahudi. Ntabwo ariko bimeze. Nibo bafite leg cyangwa se umurage wabyo w'iki gihe, muri iki gihe turimo nibo babifite, ariko ibi bintu biva mu cyo bita civilisation atlanteyenne, l'Atlante, bivuye muri Egiputa ya kera. Civilisation n'imirage uko byagiye bisimburana kugeza uyu munsi, ayo mabanga n'ayo mayobera niko byagiye bica mu bantu binyuze mu bihugu bitandukanye na za civilisation zitandukanye. Niyo mpamvu mvuga yuko abashakashatsi, abanyeshuri, abayisiraheli benshi kandi bakabikora atari ukwikunda cyangwa ikindi, bazi ko kabare ituruka ari origine yayo ari iy'Abayahudi, ariko siko bimeze. Abaturage b'Abayahudi, Abaheburayo se, bayivanye i Babuloni n'izindi aki n'ubundi bumenyi, cyane cyane nk'amazina agize inzego z'abamarayika turi buze kureba. Rero ahangaha ntabwo ngewe nshaka kuvuga wenda ngo hazamo impakangura n'iby'Abayisiraheli n'iby'abaki, no. Ni ubumenyi, hazamo n'ubuhanga, hazamo no kumenya aho bituruka, aho byanyuze. Ababifite uyu munsi sicyo cyangombwa, ariko se wahamagara umuntu akakwita abatari izina rye? Aya mazina niba y'abamarayika n'ingaga zigize abamarayika cyangwa cœur angélique, ndetse n'amazina y'abamarayika barinzi, abamarayika bakuru n'ibindi, niba ubasha guhamagara marayika kanaka akakwitaba, nuko ari ryo zina rye. Niba umuhamagara mu izina runaka ukamwiyambaza ugasubizwa, wahamagaye izina ritari ryo ntabwo yaza. Icyo ni kimwe.
icya kabiri, ntabwo marayika yakubeshya ngo umuhamagare umwite Matayo kandi ari Tomasi. Ni urugero, wenda wabivuga ku badayimoni, ariko burya nabo ntibabikora. Uwo uhamagaye niwe uza, udahamagaye ntaza. Ahubwo abajya baza mutabahamagaye ni abaca mu nzira z'ibyo mwishimira bibi, mugafungura porotayi y'ikibi, hanyuma abadayimoni bakinjira. Ako nako nashakaga kuvugamo nanone. Ubwicanyi bwagiye buba mu burasirazuba bwo hagati n'ubwabaye mu gihugu cya Isirayeli ubwaho, byagiye bituma hari inyandiko zigenda zihishwa ahantu kure cyane, zikagenda zihabwa abantu bake cyane, birinda icyo bita rebetize imene. Ni ukuvuga ubwenge buke bw'uri mu mubiri. Ubwenge buke bw'uri mu mubiri, icyo afashe cyose ashaka kugikoresha nk'intwaro yakoresha mu kurwanya mugenzi we. Ibi ngibi mwarabibonye, niho bamwe bagize ubumenyi bumwe na buke cyane, nakwita buke cyane, nubwo babukoresha mu buryo bwagutse, batangira gukora ibikorwa by'ubwicanyi bishingikirije ubumenyi bw'idini bari bashyizeho. Icyitwa la Sainte Inquisition murakizi? Ni bwa bumenyi witwa kumenya utuntu dukeya mu nzira y'uhoraho, hanyuma ugahita ubikoresha utagendeye mu nzira yawe ukica. Ubwo wamenye ukuri. Nuko nguko rero mubizi, idini ryakoze ibingibi bya Inquisition ntagatifu, cyangwa se kurimbura no kwica abantu ngo bitagatifu, kubera yuko ngo bamwe ngo ni abarozi, abandi basanganya Bibiliya, abandi bageze gute. Ibyo twabivuzeho, ntabwo ndi bubisubiremo. Iki ngiki icyo nshaka kuvuga ni uko ibihe byagiye bisimburana, izi nyigisho zagiye zihishwa zigahabwa abantu bamaze gukorerwa, niba nabyita consultation spirituelle. Umuntu bakamureba, bakareba ubuzima bwe bwahise yagiye anyuramo, yarabayeho inshuro 3, 5, uyu munsi akaba ari hano ku isi inshuro ya 4, ya 5, ya 6. Bakareba icyerekezo cye, bakareba ni ibiki afite byiza mu nzira yatsinze, mu nzira yo gutsinda yanyuzemo mu buzima bwahise se, ni ibiki yatsinzwemo akiga uyu munsi. Ese izi nyigisho uyu munsi twazimuha, ese ntabwo yazazikoresha nabi? Ni icyo kintu bareba, bakareba amazina wagiye ugira mu buzima bwahise, inzira urimo mu gutsinda no gutsindwa, se icyo wahabwa mu kwiga uyu munsi kugira ngo utagikoresha nabi. Ni muri iyo nzira rero izi nyigisho zigenda zihabwa abantu batoranyijwe mu buryo runaka, bitewe na za incarnation zabo, uburyo bagiye babaho hano ku isi. Mukavuga muti twebwe ko ubiduha, uzi twarabayeho gute? Uzi se turi bande? Abo muri bo bose izi nyigisho abazazumva ni abazayoborwa bakabimenya. Icyo ndagishubije mu buryo nshoboye. Ijambo kabari riva mu kigereki, mu giheburayo cyitwa kabara. Kabara bivuga umurage. Umurage ni ikintu gihabwa abantu uko bagenda basimburana hano ku isi. Tukamenya ko ijambo riri mu buke ryitwa sefira, ubundi rivuga nombre, umubare, cyangwa se kubara, numeration. Ahangaha niho usanga ibitekerezo bya Platon cyangwa les idées platoniciennes, ibitekerezo bya Pythagore, bya Alexandre. Imibare iva muri abo ngabo ikaza no muri kabari. Mu bwinshi sefira niyo yitwa sefirote. Tugiye gukurikiza inyigisho, tugiye gukurikiza injyana, umujyo, kugira ngo twige kabari. Muri iyo nzira harazamo turakoresha uburyo bwo kugira ngo abantu bataba bayoba.
hariho sefiroti turi bugende twiga cyane cyane inzira eshanu tuyibwige ziri budufashe kumenya rakabari icyo ari cyo. Asipe ya mbere igizwe cyangwa inzira ya mbere igizwe no kumenya izina ry'icyitwa la sefira. Ese sefira twabonye ko ari iki? Ni umubare cyangwa kubara ibintu. Hanyuma inzira ya kabiri turasa gusanga iyo nzira n'izina rya sefira igisobanuro cyayo n'icyo ikora, icyo turi burebe mu nzira ya kabiri. Mu nzira ya gatatu turaza kureba umubumbe ujyanye n'iyo sefira, uwo mubumbe ukanayitegeka. Inzira ya kane turaza kureba urugaga rw'abamarayika bajyanye n'iyo sefira n'uwo mubumbe. Aha ngaha dushobora no kuvuga uyoboye urugaga rw'abamarayika runaka. Inzira ya gatanu turaza kureba izina ry'uhoraho riranga iyo sefira, uko kubara n'uwo mubare. Nko kuri shema ya gatatu turaza kuhasanga izina ry'uyoboye urugaga rw'abamarayika tuza kuba tugezeho, cyangwa se tukaza gufata sefiroti imwe imwe hano mu isi ndaro monde, ndetse no muri plan no mu cyerekezo nyubako cy'isanzure ikoreramo. Tuzi ko hariho keteri, tuzi yuko hariho uhereye kuri Elohim, keteri, bina cyangwa se kebura, kesedi n'izindi. Uko igiti cy'ubuzima kimeze tugiye kubitangira dukoresheje taburo y'ibyitwa sefiroti na correspondance zayo. Ukubara cyangwa sefira nicyo signification, nicyo isobanura, n'umubumbe bikorana, n'urugaga rw'abamarayika ruhari, n'izina ry'Uwiteka rikoreshwa aho ngaho. Iki ngiki murambwira ko twakibonye, ariko reka umunsi gisubiremo. Sefira ya keteri ivuga la couronne, ikamba, iyoborwa n'umubumbe wa Neptune. Hakaba urugaga rw'abamarayika rwitwa abaserafi cyangwa les serafins. Izina ry'Uwiteka rihakoreshwa ni eheye. Eheye ni e na h na e na i na e na h. Sefira ya Hokima signification ye n'icyitwa la sagesse, ubwenge, iyoborwa n'umubumbe wa Uranus. Haba abamarayika, urugaga rw'abamarayika cyangwa ordre angelique abakerubi cyangwa les chérubins. Izina ry'Uwiteka ni iya. Sefira ya bina ivuga l'intelligence, iyoborwa n'umubumbe wa Saturne. Hakaba urugaga rw'abamarayika bitwa les trônes. Izina rihakoreshwa ni Jehova. Sefira ya Hesed ivuga la miséricorde, imbabazi, iyoborwa n'umubumbe wa Jupiter. Hakaba urugaga rw'abamarayika bitwa les dominations. Izina rikoreshwa ry'Uwiteka ni El, ni E na L ndende, ni El. Nyuma tuzajya tureba, uzajya wumva mvuze wenda ngo El Elohe,
mbanje imbabazi. Jehova ngiye kuri intelligence. Tsabawoti kurwana. Iyo combinaison ziriya mba nkoze nzaba mbanje imbabazi, nkurikizeho ubwenge na Tsabawoti kurwana. Mu mbabazi zawe, mu bwenge bwo gutabarwa muri iyi ntambara. Ni isengesho nzajya mba nkoze rikomeye, nkoresheje amagambo 3 yonyine gusa. Ni urugero nshatse kubaha. Gebura, sefira ya Gebura ivuga la force, imbaraga. Iba iyoborwa n'umubumbe wa Mars. Haba urugaga rw'abamarayika aho ngaho rwitwa les puissances. Hanyuma izina ry'Uwiteka ni Elohim Gibor, cyangwa Elohim, abandi bavuga Elohim Gibor. Sefira yitwa Tiferet, haba icyo bita la beauté, ubwiza. Iyo ngiyo iyoborwa n'umubumbe witwa Soleil, izuba. Hakaba urugaga rw'abamarayika rwitwa les vertus. Izina ry'Uwiteka rikoreshwa ni Eloha Vedayat. Eloha Vedayat. Yandikwa gute? Ni E na L na O na H na A. Inyuguti ya V na E. Hanyuma hakaza inyuguti ya D na A ebyiri zikurikiranye na T na H. Hakaza Nezak cyangwa Netzak, bivuga gutyo. Bivuga la victoire, kunesha. Biva ku mubumbe wa Venus. Hakaba urugaga rw'abamarayika bitwa les principautés. Hanyuma izina rikoreshwa ni Jehova Tsebawoti cyangwa Tsabawoti, rimwe navugaga. Hanyuma hakaza Hod, sefira ya Hod ivuga la gloire, ubutware, biri hejuru cyane, ubutware. Gloire sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda. Ikuzo. Biva ku mubumbe wa Mercure. Hakaba urugaga rw'abamarayika bitwa les archanges, abamarayika bakuru. Niho hari izina ry'Uwiteka ryitwa Elohim Zebaoth cyangwa Elohim Zebaoth. Elohim nibiva mu Uwiteka imbere. Hama hakaza sefira ya Yesod, bivuga rufunduma, inkingi. Ni naho iboneka inkingi cyangwa se rufunduma, umusingi, ariko nabyita. Biba ku mubumbe wa Lune, ukwezi. Hakaba hakora urugaga rw'abamarayika bitwa les anges, abamarayika. Hanyuma izina ry'Uwiteka rihakoreshwa ni Shaddai El-Hai. Hariho ababishyiramo icyo bashaka kuvuga kindi, bakavuga ngo Shaddai El-Chai, ariko ni Shaddai El-Hai. Hanyuma hakaza sefira ya Malkuti. Iyi ni royaume ni ubwami. Umubumbe ni la terre, ubutaka, isi turiho, ntabwo ari ubutaka. Ni isi turiho. Hanyuma abantu bahari nibo bita les hommes parfaits. Turi parfaits, les hommes parfaits, abantu batunganye, buzuye. Izina ry'Uwiteka rihakoreshwa ni Adonai Melek. Niyo mpamvu Yesu mwumvaga akunda gusenga avuga ngo Adonai, Adonai. Tuzabireba. Adonai Melek. Bavandimwe, ikintu nagiye kuvuga nabangiye kure, ariko ikintu nashaka kuvuga, aya mazina y'Uhoraho ntabwo yagenewe ubwoko bumwe ngo yimwe ubundi. Niyo mpamvu uyu munsi murimo mubyumva mu matwi yanyu. Ahubwo uwo Uwiteka azayobora azamenya yuko Uwiteka afite attribut nyinshi, afite ibyiza byinshi bimurimo. Ibyo byiza byinshi yagiye buri kimwe
icyiza kimwe yacyambitse urugaga rw'abamarayika runaka. Hariho na buri mumarayika muri babandi 72 izina rye rigize izina rye ni izina ry'Uwiteka rivuga ubwiza bw'Uwiteka cyangwa ikintu Uwiteka akora cyiza runaka. Iyo bicuritse bihabwa rezarikidemo, aribyo bita larubre clifotique, igiti cy'ubuzima gicuritse. Aho ngaho ni ukujya muri ba astrale, aho niho umubi akorera. Turaza kureba uwo mubi, nyamara turaza gusanga umubi afite n'akamaro kuri wowe no kuri yewe. Hari aho afite akamaro. Wenda nshatse kuvugamo gakeya, akenshi iyo duhuye n'ibizazane bitewe n'ibyo twishimiye bibi, urugero hari umuhungu wabwiye ukuntu yagiye kwiba, agezeyo asanga bamwiteguye, arinjira yica urugi, amaze kugeramo asanga acanye itara, abona abantu baricaye, abona n'inyuma hahagaze umuntu, bamwicazamo hagati, bafata udukoni tudakomeye cyane bamukubita amano. Bamukubise amano akabyumvira mu bwonko. Arangije ngo yababwiye ikintu gishekeje cyatumye banamureka, arambwira ngo yarababwiye ngo n'izina ry'Imana nimumbabarire, ngo nanjye ndabababarira sinzongera kwiba. Ngo nawe arabababarira, ngo nimumbabarire nanjye ndabababarira sinzongera kwiba. None umugabo wari usobanutse ufite ubwenge aravuga ati mwemeretse kumukubita, atuvuze ngo iki? Ati nimumbabarire pe, ati nanjye ndabababarira, kuri iyi si yababaho sinzongera kwiba. Umugabo arababara, aramubwira ati ese uje kwiba iki? Ati ndashakaga akantu nakwiba nkagurisha nkishyura inzu. Umugabo amwishyurira inzu, arayimwishyurira, arangije hashize iminsi babona yagiye mu kirokore arimo arasenga. Uyu munsi uwo muntu ni umupasiteri. Natareba neza ingeso yari afite hahandi azayijyanamo yongere yibe, ariko nareba neza Uwiteka yaramutabaye. Hano muri Marikuti, ubwami bwa hano ku isi bufite nyirabwo. Niyo mpamvu mwumvishe Yesu yavuze ngo ibya Kayizari. Ariko twebwe kuba turi hano ku isi twaje kugira ngo tubere zome parfait, ariko biciye mu kugeragezwa n'ibibi n'inzitizi ziva ku mubi, tugatsinda tukaba les hommes parfaits, tukava muri Marikuti tukajya mu rwego ruri hejuru rwa Yesodi, tukaba abamarayika. Twamara gutsindira mu bamarayika, aho tuzakoresha izina rya Shaddai Elihai, tukajya mu rugaga abamarayika bakuru, tukazajya muri les principautés, tukajya muri les vertus, tukajya muri les puissances, tukajya muri domination, tukajya muri trône, tukajya mu bakerubi, tugahinduka abaserafi. Twamara gutsinda mu baserafi tukaba twinjiye mu ki? Mu murage w'abana b'Uhoraho, tukarenga abaserafi tukicara iburyo bwa data, nk'uko hari uhicaye wundi muzi namwe. Murambabarire, inyigisho ntabwo yoroshye ndabizi, ntabwo yoroshye, ariko ndayitanga uko iri. Uwiteka mu gihe cye mu buryo bwe afite uko azayibamenyesha, kandi azayibamenyesha pe, ndabyizeye. Hariho indi sefira iba hagati ya Hokima na Bina. Iyo sefira irakaze cyane, ni nayo duhabwa bamwe na bamwe hano ku isi. Iyo sefira iba hagati ya Hokima na Bina, yitwa Dayati. Mwibuke neza yuko mu kanya hari ijambo, murabona Hokima ni la sagesse, umubumbe ni Iranesi, abamarayika n'abakerubi, izina ry'Uwiteka ni Iya, hagakurikiraho Bina. Hagati ya Hokima, Bina yo nyine ni intelligence, Saturne, Trône, Jehova. Hagati ya Hokima na Bina hari sefira ibamo hagati yitwa Dayati cyangwa Dati, bamwe nuko babivuga. Dati bivuga le verbe, ijambo.
ni jambo w'uhoraho, ijambo. Iyo ngiyo yamenywe mu myaka yashize ariko isa nkaho ari vuba, ariko turaza kureba ubundi ivuga autre chose cyangwa ivuga ibyo byose, ibindi bintu, cyangwa se ikavuga tout cela, biriya byose ureba. Ariko si iyo ngiyo, iyo sefira ni iyihe ya date? Turaza kuyireba, turaza gutangara. Twabonye ko buri sefira yose, buri sefira ifite izina ry'Uwiteka. Hari ikibazo gihita kiza muri roho zacu, mu mitekerereze yacu, ngo ni gute se nk'amadini nka judayizime cyangwa christianisme ari monotheiste, donc avuga ko asenga Imana imwe, avuga imana nyinshi zitandukanye. Ahangaha niho ukuvangirwa kwabereye. Mu nzira y'ayo madini bo bavuga imana ziri personifiye, imana zagizwe iziriho, zifite existence propre, zifite ukubaho kwazo kwihariye. Ntabwo bamenya ko ari icyitwa emanation du divin, ni ibituruka mu Uwiteka nka attribuze, ntabwo ari imana zihagaze aho ngaho. Nicyo ngicyo bakwiye kumenya. Urugero, nshobora kuba mfite karite nziza runaka, ya karite nkarema iyo karite mu mumarayika. Uwo mumarayika mu buremye muri ya karite nziza mfite, arajyana n'izina ryanjye niryo ari bwitwe, ariko nta existence propre afite ku buryo wamusenga avuye muri jye. Iyo ni karite yanjye ngize iriho, ariko umumarayika iyo karite afite nta yindi ye ku giti cye ashobora kwigirira usibye ya yindi namuhaye. Ni karite yanjye expose, nerekanye hariya, iri tangible en tant que karite, nka karite. Ariko ntabwo uzafata umumarayika ngo umuhindure imana kandi ari kimwe mu bingize cyiza, no. Nuko nguko nshatse kubivuga. Igitabo n'inyigisho za Zohari hano zikunda kudusobanurira les séphirotes ni forme que Dieu a produite pour diriger par elle le monde inconnu et invisible à l'homme, comme aussi le monde visible. Izira séphirotes ni forme Uwiteka yashyizeho kugira ngo ayobore azikoresheje isi zitazwi, zitanagaragara ku muntu, kimwe n'isi zigaragara umuntu abona. Ni ibikoresho by'Uwiteka ariko ntabwo ari Imana. Ntabwo ari nk'ibiremwa mu buryo bwuzuye, ahubwo ni ibikoresho by'irema. Ni ibikoresho by'irema. Irema ryabayeho, la création. Ibyo ni ibikoresho by'irema, ariko ntabwo ari ibiremwa byuzuye nk'uko wavuga ngo ni ikiremwa gifite existence propre. Ni ibikoresho bikoreshwa mu irema. Ni nk'imirasire ziva ku isoko ndengakamere, hanyuma iyo mirasire igahora iziritse kuri rya soko, ikabaho bitewe na ya soko, ariko nta existence propre ibyo bigira. Harimo urugero nshobora gutanga nanone, ibintu nabonye abantu batigeze bavugaho.
tugiye kureba mu gishushanyo mbonera cyerekana imyemerere ya Misiri ya kera, simvuga iy'ubu, ndavuga l'Egypte ancienne. Abantu benshi bazi ko Misiri ya kera bari bafite idini riri polythéiste, donc ryemera imana nyinshi zitandukanye. Nyamara siko bimeze. Habaga divinité imwe ifite amahame atatu. Hari divinité imwe, hari imana imwe igaragarira mu bintu bitatu. Hari Nun, Atum, Le. Ifata apparence zitandukanye n'amazina atandukanye bitewe n'ibihe, bitewe n'ahantu, bitewe na circonstance. Iyi ngiyi niyo divinité usanga mu yandi mashusho, mu kundi kwigaragaza itandukanye n'iyi ngiyi mvuze, ariko ukayisanga mu yandi mahanga barayigiye bayimultiplier bagahinduramo imana zitandukanye. Abenshi tuzi igitekerezo cy'uwitwa Mahatma Moriya avuga ati inyigisho zireba abantu ni ngufiya, ariko ikirekire ni ukuzumva. Mahatma Moriya yaravuze ngo l'enseignement qui concerne les hommes est court, mais longue en est la compréhension. Nuko ibintu byo kwigishwa birahari ni na bigufiya pe, ariko kubyumva naho ngaho ari ikibazo. Eka twinjire tutinjiye mu ndiba cyane, twe turebe izo si n'izo plan izo si zikoreramo. Iyo ugiye kureba igiti cy'ubuzima ukurikije les plans, sinzi uko ndibita mu kinyarwanda, ni plan nyine, ariko plan noneho ni mu buryo bwo mu mwuka buri hejuru. Kureba izo si ziriho usanga hari enye mu giti cy'ubuzima, ukongeraho iya gatanu tuza kuvuga nyuma. Ese izo enye ni izihe? Aha hantu muraza kumva uburyo tujya twita isi yacu turiho n'izindi si. Iki giti cy'ubuzima iyo ukigiyemo uzamuka, iyo uhereye hasi kuri Malkuth cyangwa se iyo uhereye hejuru kuri Keter umanuka, bitewe n'icyo ushaka kwerekana cyangwa se bitewe n'inguni ushaka gukoreramo ubushakashatsi cyangwa se urimo utekerezaho, hari ibyo ugenda ubona. Niduhera hasi turaba duhera hasi kuri Malkuth, turimo tugana isoko ihoraho kuri Keter hejuru na Elohim. Rero niduhera kuri Malkuth, iyi Malkuth cyangwa se iyi si turiho ahangaha niyo ivuga Malkuth, ahangaha turi ubundi iyi si yitwa Asiya. Ako kantu mukabike, yitwa Asiya, ni plan nommé Asiya. Iyi plan yacu turiho yitwa Asiya. Niyo mpamvu ushobora kumva nk'Abamerika babiri bavugana hagati yabo ngo uyu nguyu ni umwasiyaye. Asiyaye ni ukuvuga ni uwo ku isi. Yarabimenye se ko ari we, azi se ko ari muri Malkuth. Plan uriho, imitekerereze ufite, ibyo umaze kugira muri wowe, des acquis, nizo zituma Abamarayika bakwakira mu buryo runaka. Iyi Malkuth ubundi muri magie kabbalistique no mu izindi magie ni Asiya. Iyi Asiya yandikwa gute? Ni A na S ebyiri na I na A na H. Hanyuma hagakurikiraho Yesod, Hod na Netzach. Zikoze plan ya kabiri yitwa Yetzira. Yetzira ni inyuguti ya ya, ugashyiraho E,
ugashyiraho T, ugashyiraho S, ugashyiraho I, ugashyiraho R ngufiya, ugashyiraho A na H. Hanyuma hagakurikiraho plan ya gatatu igizwe na Tiferet, Gebula na Hesed. Zikagira plan yitwa Bria. Bria ni B na R na I na A na H. Hanyuma hakaza Bina, Hokma na Keter zigize plan yitwa Aziruti. Ni A na T n'inyuguti ya Z na I na L ndende na U na T na H. Aziruti. Iyi classification ikaza ikurikiye inzego z'abamarayika, Reker, Angelique cyangwa ingaga z'abamarayika zihuye n'izi plan. Kubera yuko udashobora kwimvuka aba bamarayika udaciye kuri izi sefiroti za Yesode, Bina n'ibindi. Tugenda turenga icyo bita le monde intermédiaire. Uvuye kuri Asia nyine ni kuri Malkuth, murabyumva, cyangwa monde chimique dense. Asia ni monde chimique et dense, ni hano ku isi, ni isi ifatika, irimo ibintu biri chimique, donc ibintu birikora, irafatika. Tukagera kuri Yetzira, aho dusanga icyo bita monde psycho énergétique, isi yo mu bitekerereze kandi y'imbaraga. Tukagera kuri Bria, ari monde spirituel, isi y'umwuka. Tukazagera ku miryango ya Aziruti, ariho monde divin, ni ukuvuga isi y'ubumana. Aho ni mu ijuru, cyo twita ijuru. Hanyuma ikiri hejuru rero, bimwe nababwiraga ngo icyo kindi tusuna cyangwa aho ngaho ni hahandi hagati ya Bina na Hokima. Niki gihari? Hari icyo bita Ayin Sof Aur cyangwa Ayin Sof Or, biterwa n'uko umuntu asoma. Mu gihe baravuga Ayin Sof Or, abandi bakavuga bitewe n'ishuri bigamo Ayin Sof Aur. C'est le monde absolu, n'isi y'umwihariko. Reka turebe uwitwa Robert Ambele icyo yayivuzeho. Iyo si y'umwihariko iteye ite? Ngo hakurya y'ibyo umuntu ashobora gutekereza, au-delà de tout ce qui est concevable, au-delà de tout ce que l'homme peut imaginer, hakurya y'ibyo umuntu ashobora kwimagina, concevoir, envisager, n'ibyo wateganya gutekereza, hakurya y'ikibi. Noneho no hakurya y'ikibi hari ikindi kintu, hari ikindi. Icyo ngicyo nicyo bita impossible, ikidashoboka. Mwibuke mu biganiro byashize nigeze kubabwira ngo Uwiteka ntashoboka. Si ukudashoboka kubera yuko afite imico mibi cyangwa ameze nk'insibika muri kumva, oya. Ahubwo hari udashobora kumenya imiterere ye, uwo twebwe kumwumva biciye muri roho yacu cyangwa mu bugingo bwacu bigizwe n'ibidashoboka kumvwa. Ubundi icyo ngicyo nicyo bita l'existence négative de Dieu. Ntabwo ntutse Uwiteka. Existence négative de Dieu ni iyihe? Existence négative, ukubaho navuga kutari kwiza kuhoraho n'ukuye. Nuko uhoraho ntafatika, ntabwo wabasha kumwumva. Ubundi ibintu bitubera byiza iyo ubasha kubyumva. None Uwiteka arenze ibyo, ari kure cyane, ntiwamutekereza ngo umusingire. Hakurya y'icyiza, ariko no hakurya y'ikibi hari uburyo Uwiteka udashobora kumwumvisha ubwenge ufite, ntushobora kumwumvisha intekerezo, ntushobora kumwumvisha cyangwa kumumenya unyuze mu masomo n'ibindi wibwira. Ntabwo bishoboka.
aha ngaha ni bamwe bavuga rero ngo tout ce que Dieu conçut par l'homme n'est pas. Ibyo Uwiteka yakoreye umuntu ntibiriho. Aha ngaha twaba tugiye kure, tuzabireba aka kantu tuzakega ukwako, aho icyo bavuga ngo l'existence négative de Dieu ni uko n'abayegereye muri bya biremwa n'ibiki byose ntihazagire ukubeshya usibye Metatron wenyine wicaye areba aho iri. Ariko nayo ngo wenda mbahe nk'urugero, murabona umumarayika usanzwe uyu nguyu marayika murinzi twiyambaza, marayika murinzi ntabwo ushobora kumureba mu maso, ntabwo bibaho ngo muhuze imboni gutya ngo uvuge ngo nabonye imboni ye ngo urasa gutya, ibyo ntabwo bibaho. Iyo umureba akwemereye uri mu nzira nyayo, wamubona ahagaze n'ikanzu ye n'inkota n'amababa n'icyo, ukabona amababa, ariko kuzamura gutyo ugahindukira ugacisha amaso yawe ku gutwi ukareba mu maso he, reka da, haba hava umucyo mwinshi cyane ku buryo udashobora, niba ushatse guhindukira ngo urebe, ijosi ubwaryo ririkatisha rigasubirayo, ryo uririkatisha, ntabwo ari wowe uritegeka ngo ngo ndabona bikaze ngo reka mpindukire, uragenda gutya rikigarura. Hariho bamwe mu bamarayika iyo amanutse, niba wari wicaye no ku ntebe, intebe niba itebera ntumbaze, cyakora iyo ukangutse usanga ikiri yayindi, ariko wowe ujya kwisanga ukisanga hasi. Uko amanuka hari ikintu kimeze nk'icyubahiro kiremereye cy'imbaraga kigutsindagira, uko amanuka ukagenda umanuka ugasinzira ukamera nk'uhereye, aho mukabasha kuvugana. Yajya kugenda akagukoraho akagusubizamo imbaraga zari zakuvuyemo, akagenda ukabasha kongera kubyuka, kuko agusize gutya ntiwabasha kubyuka, wagendera kimwe. Uko nguko noneho imbaraga z'abamarayika zituremerera, nabo bo baremererwa mu buryo butabaho no kudasingira Uwiteka ngo bamenye ngo n'uyu nguyu ngo ameze atya, bazi ibyiza bye, bazi iki, barumvira, kuko niki ni emanation de Dieu, n'abaturuka mu Uwiteka, bakaba ibikoresho mu isanzure, ariko ntabwo ari Imana personifiye, ntabwo ari Imana zagizwe umuntu cyangwa zagizwe abamarayika, ahubwo ni ibikoresho by'irema, irema. Ako karagaciyemo, reka twikomereze. Ushobora gufata umwanya ugatekereza umwanya muremure ku ijambo rivuga ryitwa ngo Ayin Sof Awur. Iri jambo, buri jambo rifite icyo risobanura cyihariye, hanyuma wayateranya akaba yafata ibisobanuro byinshi nanone bitandukanye. Urugero, Ayin bivuga rien, vide. Sauf, donc Ayin bivuga ubusa, ikitarimo ikintu, kidahari. Sauf, Ayin ni A na I na N, hanyuma sauf ni S na O na P na H. Sauf bivuga limite, borne bivuga urubibi cyangwa borne, ahashinze ikintu utagomba kurenga. Awur bivuga lumière, umucyo. Ubwo se urumva bitavamo ngo lumière, vide et illimité. Lumière, vide, urumuri, umucyo utafite ikiwurimo ariko utagira aho ugarukira. Nanone se ukaba bavuga uti byavuga wenda ngo grand vide de lumière sans fin, ahari ubusa ariko hari umucyo utagira aho ugarukira. Ibyo byose bitewe n'abantu uko babitekereza n'imikorere yabo, ibi biba bifite icyo bivuga. Mu nzira kugira ngo twumve ibyo tumaze kuvuga,
tugiye kureba correspondance y'aya mazina mu mvugo tubashije kumva. Noneho tugiye kureba iza si enye tumaze kubona, ariko tuzirebe tuva hejuru, cyagiye twazirebye tuva hasi, tugiye kuzireba tuva hejuru murebe icyo tubona. Mbere twahereye kuri Asiya, Yetsira, Buriya na Aziruti tuzamuka. Niduhera hejuru turahera kuri Aziruti iri buhure n'isi nyine, n'ubuturo bw'Imana, isi y'Imana, isi y'Uhoraho. Buriya iba ariyo monde spirituel, isi y'umwuka. Yetsira monde psycho energetique, isi yo mu ntekerezo z'imbaraga. Asiya monde chimique et dense cyangwa monde physique. Iyi terminologie niyo umuntu ashobora kwaprehanda bikamworohera, ituruka ku giti cy'inzego ziyobora mu isanzure nk'uko tuza kubireba. Buri si muri ziriya tubonye uko ari enye, buri si ifite igiti cy'ubuzima cyayo kuri nivo yayo. Twebwe turimo turiga iyi arbre séphirotique ihera kuri Malkuth tuzamuka ikagera kuri Keter, ni inyuma hakaba na Elohim. Ariko nk'ubu ngubu Aziruti ifite igiti cy'ubuzima cyayo, mubyumve neza. Buriya ya monde spirituel nayo ifite igiti cy'ubuzima cyayo. Yetsira ifite igiti cy'ubuzima cyayo. Asiya ifite igiti cy'ubuzima, cyo turimo tureba kuriya bikurikirana. Ibitabo bivuga kuri ibyo biti by'ubuzima dufashe kuri ziriya isi enye cyangwa plan enye, ibitabo birahari byinshi byinshi cyane. Ni byiza rero kugira ngo mugire wasimire neza notion de base ivuga yuko ntabwo ushobora gushaka gusobanura igiti cy'ubuzima cyangwa arbre séphirotique mu myemerere yawe ijyanye n'idini, ntabwo byakunda. Notion fondamentale ya ngombwa, inyigo fatizo ya ngombwa muri ibi ngibi ni ukumenya yuko l'absolu non manifesté, ni ukuvuga usumba byose ariko utagaragara. Ahangaha n'Uwiteka. Ni ukuvuga Dieu s'est émané lui-même à un triangle d'or. Ni ukuvuga ngo Uwiteka ubwe yikuyemo triangle ya zahabu ifite urumuri ruhuma, rufite imbaraga nyinshi cyane, ikagenda ibyara za sefirote zindi ziba kuri za plan enye. Buri plan ifite sefirote yayo, buri plan ifite sefirote yayo, bivuye muri ya triangle ya zahabu yavuye mu Uwiteka. Ese iyo triangle ya zahabu ivuga iki? Tuzakireba ukwabyo. Muri iyo triangle ikaze cyane, muri iyo triade supreme, ni muri Keter, la couronne d'éternité, ikamba rihoraho, uwo musaza uhoraho. Uwo ngo ni la représentation de cette séphira selon d'autres traditions. Donc iyo émanation uwavuye muhoraho, l'ancien des jours, umukuru w'ibihe by'uvugwa, l'ancien des anciens, l'intelligence éternelle et cachée, la gloire première, ikuzo rya mbere, nicyo bita Keter. Dushaka kumuvuga mu cyubahiro cyinshi no guca bugufi, twakoresha igiheburayo kizirijwe cy'abakabarisite
eh, tukaza kuvuga iryo zina ridasanzwe rihishe, son nom mystérieux et puissant, rifite imbaraga nyinshi cyane, ridapfa kuvugwa n'ubonetse uwo ari we wese uko yiboneye uko ariko kose n'aho ariho hose. Ni izina ry'Uhoraho ryitwa Eheye, celui qui est, ndiho. Eheye, ndiho, celui qui est, uriho, uwo nguwo uriho nyine, ariko bivuze ni ndiho. Mwabyumvishe? Bakababwira ngo yitwa ndiho, ntibababwire bati ariko ni ibi ngibi. Kuki dukoresha ijambo ketere ntidukoreshe iriya jambo rya eheye? Ketere igenewe abaziga, abazakora meditation, abazakora akazi, abazakora ubushakashatsi kugira ngo bamenye. Irya kabiri rikoreshwa uhamagara, rivugwa mu ibanga ry'umutima wawe, muri rituel mystique, muri rituel zikaze cyane cyangwa ziri magique, ukarikoresha mu guhamagara imbaraga z'Uwiteka mu rwego rwo hejuru cyane, ugahamagara ndiho. Ariko icyo ni ikindi kintu. Keteri rero ni inkingi ya mbere ivamo sefirote ebyiri, Hokima na Bina, zikaba zigize ya plan yitwa Aziruti, ikaba ariyo ivamo Ayin Sof Or cyangwa se le non être, ukutabaho ko kubaho kuhoraho, la lumière vide, urumuri rurimo ubusa ariko rutagira igaruriro, rutagira umupaka. Ariko nitwongera kuvuga kuri Aziruti, tukavuga na sefirote eshatu, abakabaliste b'abakristu muri iyo terinere bakunda kuvuga mu cyo bita la Sainte Trinité, bakavugamo le Père, le Fils et l'Esprit, bakazigira imana noneho zifite umubiri zifatika, donc bakazigira imana personifiye, ntabwo si ukuvuga ngo zifite umubiri, ariko bakazigira imana z'umwihariko, nkaho imwe iri ukwayo indi ukwayo, noneho zose ngo zikaba imwe. Nubwo iyo nyito ifite ukuntu iryoshye, ubutagatifu, ukumva biraryoshye, ukumva biraho, ariko icyo ntabwo ariko cyitwa ntikinabaho. Nta kibaho gishobora kungana n'Uhoraho ngo bategekane, ngo babana bagategekana. Zira ni emanation. Tumaze kumva rononete, tumaze kumva ukutabaho kukubaho kuhoraho. Ukutabaho kwe ni c'est son existence négative, ni ukubaho kwe kutubangamira kubera ko tutamumenya ngo tumurebe ngo tuvuge ngo turamufashe ngo turubwanwa ngo daramatwi. Reka da, Uhoraho utubyara ari inyuma y'imyumvire yacu yo kubaho, ari inyuma ahantu runaka adashyikirwa. Niyo mpamvu izo nshomba byuma n'inkingi zose z'amadayimoni zitashobora. Abantu bavuga ngo Uwiteka ngo azamanuka ngo aze kurwana na Lusiferi. Uko mufata umwami runaka akarwana n'undi cyangwa perezida runaka akarwana n'undi, ni nako mushaka gufata Uwiteka. Ntabwo ariko bimeze. Uwiteka ntabwo yajya muri ayo manjwe. Reka. Aha ngaha tugiye kureba iyi triade sacré imeze nk'umunzani, izamo icyo bita équilibre parfait, impagarike yuzuye. Hari icyo bita couple supérieur. Couple supérieur ni ababiri bari kumwe, hakabaho le père et la mère, kandi abo bombi bava
nda l'ancien ninde umukuru w'ibihe, umukuru w'ibihe ni hahandi ikunda kuvuga ngo uwiteka umwami nyiringoma, cyangwa akabaza uwiteka umwami nyiringabo. Buryo iyo mvuga ngo uwiteka umwami nyiringabo, izo ngabo zose niwe nyirazo, niwe ziturukamo, abo bamarayika n'ibiki byose, ndetse n'abo badayimoni n'abana be, kuko niwe baturutsemo, bari abana be, niwe bari baraturutsemo, bangije bajya ukwabo, bashaka existence propre, barayibona ariko bayibona mu mwijima. Banga kubaho nk'abatariho, banga kubaho nka attribut z'uwiteka, ibyiza by'uwiteka afite akabibeshaho ari emanation ze, bashaka ukubaho kwabo kwigenga, uko ukwigira ibyigenge bimera. L'ancien ni umukuru w'ibihe. Iyo mvuga uwiteka umwami nyiringabo, nkubitaho uwiteka umwami nyiringoma, nyuma nkavugaho uwiteka umwami nyiribihe, l'ancien des jours. Mba nzi ibyo mvuga, nubwo wenda bivugwa ngo mba ntinda ndimo mvuga ibintu ndandaga, ariko mba manura umugisha utagira uko ungana kuri mwebwe bana uhoraho. Buriya mushatse mwakumva nura mugisha n'ibiganiro mwashaka mukabireka. Rero hari umubyeyi w'umupapa n'umubyeyi w'umumama bava muri wa musaza, l'ancien. Ahangaha hazamo connotation ya masculine féminin, hakazamo icyo bita polarité ya positif na negatif, hakazamo za force tubona hano ku isi ya yin na yang, tugasanga wa wundi nyiribihe afite mu mahame ye, ndetse we ni ihame ry'ibyo ngibyo, les deux polarités. Afite polarité iri positif na polarité iri negatif. Izi emanation eshatu ntabwo tugomba kuzireba nk'aho zitandukanye. Hari l'absolu, udashyikirwa, Dieu un. Navuga ko Imana imwe, kuyivuga ngo ni Imana imwe gutyo gusa nabyo wasanga bitariho. Gute? Umukuru nyiribihe, uwo nguwo udashyikirwa, uwo nguwo udasingirwa, hahandi tutabasha kumusingira, tukaba icyo twita existence negative, idashyikirwa, ariko akaba afitemo polarité ebyiri, le positif et le négatif, akagira akagira icyo nakwita ikigabo n'ikigore. Aho ngaho niho uvuga yuko, niho bamwe bahera bavuga yuko atari Imana imwe, ahubwo ni Imana imwe irimo byinshi, ariko ibyo byinshi ntabwo ibyinshi biyivamo ntabwo ari Imana. Niho dukorera ikosa. Ibyinshi biva mu Uwiteka, ibyinshi biva mu Uhoraho ntabwo ari Imana, nubwo bimuvamo ntabwo ari nk'Uwiteka. Bishobora kwitwa Imana za zindi ziri hano hasi, ariko ntuzihe existence propre. Existence yayo c'est l'absolu, n'Uwiteka. Ukubaho kwabyo byihariye bikaba byajya hariya, ntibibe mu Uwiteka, ntabwo kuriho. Ni imirasire iva mu Uwiteka ikagaragara hariya, warangiza ukayihindura Uwiteka. No, uyite izo mana birakureba, ariko ntabwo ari Uhoraho. Hanyuma rero izi emanation, buri emanation imwe igereranywa n'icyo bita un voile cyangwa ivara. Gute? Hokima na Bina ziva muri Keteri, hanyuma yo zikagira izina ry'Uhoraho riharanga. Hanyuma rero Hokima itegeka l'aspect père
cyangwa se l'aspect positif, hanyuma bina ikayobora aspect mer cyangwa negatif. Niyo mpamvu turi kuvuga la positivité et la négativité, c'est la dualité. Iyo dualité ni ngombwa ku biriho byose. Positivité, négativité ni ngombwa. Masculinité na féminité ni ngombwa. Hariyo tujye twumva iyo tuvuga ikintu, iyo tuvuga positivité na négativité tugiye kubijyamo neza. Mu ishuri ry'ubwenge izi notion zirangana kandi ziri indissociable. Donc izi notion ziri équivalente et indissociable, zirangana kandi ntabwo ushobora kuzitandukanya. Izi polarité ebyiri nta imwe iruta indi, ziruzuzanya kandi ntabwo imwe yabaho hatari iyindi. Ushatse gufata ishusho wenda ryakumvisha neza, nuko umunsi udashobora kubaho hatari ijoro, nuko izuba ridashobora kubaho nuko ukwezi kudashobora kubaho hatari izuba, nuko icyiza kidashobora kubaho hatari ikibi, nuko ubuzima budashobora kubaho mu mubiri hatari urupfu, ni nako umugabo adashobora kubaho hatariho umugore. Intego yacu yo kubaho ni ukwinjira muri izo polarite ebyiri, nk'uko umukuru nyiribihe, umwami nyiribihe, nk'uko ameze azifite muri we. Atari ukuvuga ngo nk'abakora amajinwari bavuga ngo bafata bafomete bakagira diamond bafome bakayiha ni hybride, donc ni diamond ifite y'ikinyabibiri, bakayisenga bakumva yuko Uwiteka nawe ari Imana y'ikinyabibiri, ngira ngo kuko ifite izi polarite ebyiri. Urumva ubukoca baba bafite ukuntu bungana. Uwiteka afitemo izo polarite kuko we aruzuye, atanga papa agatanga mama, atanga positif na negatif, atanga umucyo agatanga n'umwijima, kimwe kiberaho ikindi. Hakaba icyo bita triade de triade, ahangavamo indi triade. Indi triade ni iyihe rero? Tugiye kureba uburyo hokima igaragarira muri hesed cyangwa kosed, hari bayita gutyo. Hanyuma bina nayo ikagaragarira muri gebura. Gebura bajya bayita din, d na i na n. Hesed ni imbabazi z'ijuru, ni impuhwe z'ijuru. Gebura bivuga la justice divine, rigueur, ubutabera bw'ijuru. Izi ni imbaraga ebyiri zuzuzanya. Hesed ni imbabazi, naho gebura ni justice, ubutabera. Ni ukuvuga icyiza cyakozwe kiragarura icyiza, ikibi cyakozwe kiragarura ikibi. Ariko hejuru hari hesed, muri ubwo ubwenge butagira uko bungana Uwiteka yakozemo ibintu. Habanza impuhwe z'ijuru, impuhwe z'Uwiteka, hagakurikiraho justice divine, icyo bita rigueur, inzira ibintu bigomba kugendamo. Ikibi kibibwe kizazana ikibi, icyiza kibibwe kizazana icyiza. Izo mbaraga ebyiri zihana impagarike, ziruzuzanya. Keter yivanamo iri dedubra igatanga hokima na bina. Noneho tubonye hesed na gebura, igicucucucu cyazo, ibyo bicucucucu birafiziyona, biragenda bikabyara icyo bita sefira yitwa tiferet, yabyo bivuga la beauté divine, ubwiza bw'ijuru, ubwiza bw'uhoraho, cyangwa se l'intelligence médiatrice, ubwenge buhuza ibyo ngibyo. Tiferet rero ni reflet direct ya Keter, la miséricorde,
ahangaha niho hava deuxième triade divine, ya processus emanateur, kwa bya bindi biva mu Uwiteka bijya kwimultiplier hariya, niho sefira yitwa Hokima yavutsemo iyitwa Hesed. Muri Hesed hakazavamo sefira ya Netzach. Rero nk'uko sefira ya Bina yabyaye sefira ya Gebura, niko sefira ya Gebura yabyaye Hodi. Iyo processus ikagenda ikomeza gutyo, hakazamo sefira, donc bikozwe na sefira ya Tiferet, Netza, hakazamo donc Netza c'est la victoire, gutsinda, Hodi c'est la gloire, ikuzo. Hakazamo mekanizme niba nabivuga gutyo ya fusion ya Hodi na Netzach, bikabyara Yesod, profondement, umusingi. Emanation, ibituruka muri Tiferet nabyo ubwabyo byavuye muri Keter. Nano ntabwo biri bwo wenda bizi. Hanyuma niki kibuze kuri Malikuti? Malikuti ni sefira ubwayo yuzuye, ifite aspect zitandukanye, ifite ibyisobanuye bitandukanye. Iyo izo aspect uzikombinye na n'ibisobanuro na aspect z'izindi sefiroti, bituma ubasha kumva ibyo turimo ibyo ari byo. Iyi sefira turiho ya Malikuti ivuga umuntu wuzuye, umuntu Mana, irepresenta icyitwa Losei. Losei ni iki? Ni umwinjiro w'urugi. Iyi Malikuti turiho, iyi si turiho, iyi plan yitwa Asia, iyo uhavuye uruwuzuye urenga umuryango winjira mu zindi, winjira muri ya ide y'abamarayika. Hano rero ni ku mwinjiro w'umuryango, nidutsinda turatambuka umuryango, ariko umuryango ni uwuhe? Turambura ubushwambagara, nyamara burya ubushwambagara ahubwo ni umubiri, kuko niba urimo na za ngeso. Hano turi ku mwinjiro w'urugi, hano ku isi turi ku mwinjiro w'urugi. Uzuzura muri we azatambuka, ariko azasiga cya kindi yarwanishaga cy'umubiri, yinjire muri existence angelique. Hano turi ku cyo bita Losei. Iyi sefira idufata ku mubiri, idufata ku ruhu, ariko niho tugomba kuzaca kugira ngo tugere muri Tiferet no hejuru muri Keter. Ahangaha niho hari l'homme Dieu, ni umuntu mu mubiri, ariko akaba n'Imana mu nkomoko ye. L'homme parfait ugomba kuba yuzuye. Muri cya gihe uzaba ugeze mu mwuzuro wawe, uri complètement terminé, achevé, accompli, warabyujuje muri wowe, wabirangije, wabishoje, byakozwe. Murabizi parfaire un travail, gukora umurimo ukawuzuza neza, terminé, kuwurangiza, l'accompli totalement, kuwusoza wose. Ariko parfait n'est pas perfection. Kuzuza ikintu ntabwo bivuga yuko wageze mu mwuzuro wa byose. Ahubwo parfaire cyangwa parfait, c'est tendre vers la perfection. Donc gukora ikintu ukacyuzuza ushaka kuzagera mu mwuzuro wawe nawe ubwawe. Ni muri Malikuti tugiye gusa kureba ibintu bisa biri muri Keter hejuru n'ibiri muri Malikuti hasi. Keter iri hejuru, hanyuma ariko tujye muri Malikuti turebe ibintu bigenda bisa. Analogie zihari. C'est par Malikuti qu'il faut passer pour sortir du monde matériel.
donc ni kuri marikuti y'isi turimo ugomba gucamo kugira ngo uve mu isi y'ibifatika utangire kuzamuka ujya donc en fait de remonter vers le divin, utangire kuzamuka ujya mu by'Uwiteka. Aha ni kuri wa mwinjiro w'urugi buri wese agomba gucamo kugira ngo azabashe kugera kuri keteri hejuru. Kandi ya keteri nayo ni umwinjiro wo kuzagera kuri ayin sof awuri. Ariko marikuti nanone ni kuri wa mwinjiro w'urupfu, kuko ukoresheje urwo rupfu nibwo winjira mu mwinjiro w'ubumana. Rero urupfu mu rwumve neza ni ku mwinjiro w'urugi. Iyo uhageze uvanamo ko rwa rwenda wari wambaye uyu mubiri, hanyuma ukinjira mu mwinjiro w'ubumana. Mu yindi sansi ariko noneho hari abava kuri uyu mwinjiro bo bakamanuka bakajya vers le monde des ténèbres, mu isi y'umwijima, mu kibaya cy'amarira n'urupfu, mu mwijima ugaragara hanze. Muri kabare tuwita kirifoti. Tuzareba hari ikindi gice cy'inyigisho tuzareba icyitwa kirifa. Kirifa ni sengiriye ya kirifoti. Kirifa ni nk'uko wavuga sefira, sefirote. Sefira ni mu bukeya, ni muri sengiriye. Sefirote ni mu bwinshi. Kirifa ni mu bukeya, sefirote ntuza mu bwinshi ni kirifoti. Kirifoti c'est le chaos. Ni bya bindi bajya bavuga ngo purgatoire, enfer. Aho umuntu ajya kubabarizwa, hanyuma muri purgatoire se akagenda akajya kwihana biki bikazagera mu muriro utazima. Nk'uko bamwe mu nyemerere yabo babikurikiza. Marikuti ni inzira umuntu acamo, ni umwinjiro, ni umuryango ugomba gucamo nk'uko tuzaca muri keteri tujya muri ayin sof awuri. Ariko bamwe baca muri uwo mwinjiro no muri uwo muryango bamanuka, abandi bakawucamo bo bazamuka. Bamwe bahita bafata existence angelique kuko niyo iri hejuru ya marikuti, abandi bagahita bafata existence demoniaque kuko bahita bajya hasi, bagahinduka abadayimoni. Rero iyo uvuye muri uyu mubiri bitewe no kwitwara kwawe muri kino gihe, uvamo uhinduka marayika, undi akawuvamo ahinduka dayimoni. Turebye rero dusanga igiti cy'ubuzima umuntu agomba kucyegera akurikije impande zacyo ebyiri zitwa macro cosmique na micro cosmique. Hano hazamo macro cosme, ikigari kiri hejuru mu isanzure n'igitoya kiri hano ku isi ariko kibumbiyemo cya kindi kigari. Niyo mpamvu muri maji tuvuga ngo ukazamura ikiganza kimwe kireba hejuru, ikindi kiri gicuritse hasi, kimwe kiri hejuru kizamuye hejuru y'umutwe, ikindi gicuritse gutya hepfo yo mu mayunguyungu, uvuga ngo ikiri hejuru nicyo kiri hasi, n'ikiri hasi nicyo kiri hejuru. Aho ngaho ukoze ikintu umuntu adashobora gupfa kumva, ariko uvuga yuko wowe ubwawe uri representation y'uhoraho, uri umwana w'uhoraho waje hano, kandi mu nzira uzazamuka uca mu mwinjiro uyu nguyu, mu mwinjiro w'umuryango uyu nguyu, uzazamuka uve muri microcosme ujye muri macro iwanyu, mu gihe undi nawe azava ahubwo muri micro cyangwa ave muri macro amanuka ajye muri micro, ajye muri ba astral. Bamwe bazazamuka bajya mu mucyo, abandi bazamanuka bajya mu mwijima. Iyo ufashe indorerwamo ukayishyira imbere y'iki giti cy'ubuzima, nibwo ushobora kubona neza iyo bicuramye uko biba bimeze. Aricyo bita
tetrakis cyangwa tetraktis ya Pythagore, aho avuga ati sefiroti enye zigize le monde physique dense. Sefiroti enye zigize isi ifatika yuzuye, ari nayo irimo nanone na monde pisco energetique, ikagira la base du triangle ariyo bita ro quaternaire. Hanyuma isi eshatu z'umwuka zigize iranje ya kabiri yo ariyo igize icyo bita ro ternaire. Hanyuma isi ya kabiri n'iya gatatu sefiroti sefiroti ya kabiri n'iya gatatu ziva kuri monde dive cyangwa isi y'ubumana, zigize icyo bita le binaire ariyo le mère et la mère et le père, cyangwa se hakaba les fils divins, abana buhoraho. Iya gatatu ariyo le père divin cyangwa le keter, hejuru ya triangle ivuga l'unité, umwuzuro wabyo byose. Ariyo tubonye yuko umuntu ni ishusho y'isanzure, niyo mpamvu dushobora kuvuga rya jambo Pythagore yavuze ngo connais-toi toi-même et tu connaîtras l'univers et les dieux. Banza wimenye wowe ubwawe uri we, uzamenya isanzure, uzamenya n'izo mana. Wa wundi bajya bavuga Hermes Trismegiste, we hari aho yavuze ati ikiri hejuru nicyo kiri hasi, ikiri hasi nicyo kiri hejuru. Mu nzira tuzacamo twiga, tuzareba igiti cyegereye amazi icyo kivuga. Isi turimo, isi y'umwuka iri hejuru ni nk'igicucucucu cy'isi y'ubumana, kuko point y'iyo triangle ibireba hejuru cyangwa se indi ireba hasi. Umutwe wa triangle uvuga esprit. Iyi esprit imanuka ijya mu bifatika kugira ngo ibihe kubaho, hazemo ibyiyumviro, amarangamutima, cya kintu cy'ikibiri kikagira intekerezo. Nuko nguko bimera no muri monde pisco energetique, niko bimera no mu isi y'imitekerereze y'imbaraga. Ahangaha niho usanga icyo bita religion. Ubundi religion mu kilatini bivuga relegare, riye kuzirikanya, kuzirikanya abantu hagati yabo. Ariko byari bikwiye gukorwa hakoreshejwe icyo bita hierarchie cosmique mu bumana bwuzuye. Rero ahangaha tuzareba amazina y'uhoraho uko akoreshwa, imimerere ugomba kuba urimo kugira ngo bikunde, aho uba wamenye aho uhagaze, aho werekeza, kumenya za si enye, yaba Bria, yaba Asiya, yaba zose ukamenya ibyazo, ukabasha gusitiwa iyo urimo, kuko ushobora kuba uri mu mubiri ariko wamaze kugira icyo bita perception extrasensorielle zindi si iri hejuru, wenda ari monde pisco energetique cyangwa ari monde spirituel, ukamenya ko uzava mu mubiri uciye muri wa mwinjiro wa Marikuti, ngo umwinjiro w'umuryango, ukava muri uyu mwinjiro turimo hano uhita winjira muri plan runaka. Ese plan yawe ni iyihe? Uzamanuka ujya muri bas astral cyangwa uzazamuka igiti cy'ubuzima, igiti cy'ubugingo? Ngayo nguko reka ndekere ubu, ndumva naribwo nari ngiye gutangira isomo nyirizina, ariko ndabizi amamega arahenda. Ikiganiro kigeze mu isaha 1:30, kandi amamega baranayazazamuka hende kubera yuko ari intambara y'Ukraine.
bizagera no muri za mega, bizagera no mu biki byose n'ibimera byose bizazamo intambara ya Ukraine. Ni uko nguko. Donc baratujyana muri ya si imwe, bateje indwara, bateza inzara, ubu bagiye guteza inzara igiye kubaho n'ubwihebe n'ibiki byose, abantu bagane hamwe. Ngayo nguko bana buhoraho, ndekeye aha ngaha, simpumuje, ahubwo mpumuje ntarasoza, ariko umunsi nabaye mpumuje nshoje, nzashoza mwuhire. Uhoraho abarinde.